Beza Magic TV umugore kwisonga. Reka mbasuhuze nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV. Mwe bomese dukunda guhurira muri bya biganiro byacu by'ubwiza, imirire iboneye, ubuzima n'ibindi. Ariko muri iminsi nibanze cyane ku bwiza kuko abadamu banyeretse ko ari byo bashaka. Ngira ngo nibyo nzashyiramo imbaraga kubera ko nshyiramo imbaraga mu byo abanyobora bambwiye gukora kandi abanyobora ni nyine n'abakiriya. Abakiriya rero nibo ngomba kumvira n'abami nyine nk'uko mubizi. Murabona ko nyirimo kwisiga ya lipstick yanjye nikoreye muri rya somo ryo kuyikora. Ubwo rero ndashaka kugira ngo muri iminsi abariyo nisiga, urabona ko iminwa irimo. Uyu ni umunsi wa mbere nzakomeza kuyisiga, ngira ngo nzanakomeza nta n'indi nzongera kwisiga, ntabwo nzongera kukareka. Ni keza atari bimwe by'uko ari njye nabigishije kugakora. Murabyibuka abakurikirana video zose nshyiraho uko kari kameze. Utarabonye iyo video yazagenda akayireba, nuko nguko nahangaha nagashyize niko ndimo kwisiga. Kandi reka mbabwire ikintu kimwe, numva ntareka kukuvuga nkitangira iyi video. Ntabwo ibikoresho dukoresha ari uko bihenze nk'uko mwibwira, ntabwo bihenze na buhoro. Iyi bombe rwose muzayikore ni coconutine vaseline isanzwe tugura mu mabutike yose duturanye aho dutuye itwegereye. Hanyuma nyine akavitamine ngira ngo kagura 300 kari akavitamine A nashyiragamo. Ubwo rero urumva ko wajya ukikorera utiriwe wiruka nka hose mu maduka ujya kugura ama lipstick, ujya kugura ama rouge à lèvres yo gusiga ku munwa, kandi bombe wabasha kuyikorera ukayisigaho ukajya uhora ufite iminwa isa neza, ihehereye, itumagaye, isa neza rwose. Nabona ko gasa neza, nagerageje kukwisiga kugira ngo nzembereke n'aka kabome nikoreye. Nabigishe nuko bagakora buri mudamu wese. Nzakomeza nshaka n'utundi twandi mabara ku buryo buri mudamu azajya twikorera akatubika akazajya nawe yisiga atagombye kwirirwa yirukanka. Mbona nuko ari twiza, ntabwo tugoye ni beterave ni vaseline n'ibindi bintu bisanzwe. Tuje rero mu rindi somo nyine nanone ngiye kwigisha, numva ariryo ari byo ngiye kuzajya nshyiramo n'imbaraga kubigisha gukora amavuta ya anti-age. Nkuko mubizi narababwiye muri iriya somo ndi kubigisha gukora iyi bombe, ndabigisha ndababwira ngo mu minsi mike nziga n'amavuta nisiga nzajya nyikorera, ntabwo nzongera kuvunika njye kugura amawire n'ibiki. Biroroshye kuyakora, ikintu kimwe gisigaye ndi gushakisha ni ukumenya ngo kuyabika igihe kirekire icyo nzashyiramo. Iyo kintu ndi gushakisha kandi ntabwo nzatinda kukibona, nzakibona kuko n'abandi babikora ntabwo ari uko baturusha ubwenge, ahubwo icyo baturusha ni ugusoma. Rero mudamu wese w'inshuti yanjye ndamubwira ngo ajye asoma kuko ibintu byose biba bihari. Isi yaroroshye no kwicara kuri internet ukabisoma ukabishakisha. Yego biravuna, tumurara wicaye bituma ufata umwanya munini, ariko nibura umva iyo ubigezeho ubona bigushimishije. Ndi kwisiga kabome nikoreye nkabona ndasa neza, ntagombye kujya kugura mu maduka, numva binshimishije. Iyo ndi kwisiga wire cyangwa intuza amagliserine biriya tubanga n'andi mavuta nayikoreye, numva ari sawa, numva binejeje. Rero mujye mubyishakashakira. Tugiye rero gukora nanone amavuta ntabwo navuga ngo ni amavuta komiterine nka ne yaba hagati y'amavuta na mask, ariko ni amavuta kubera ko tujya kuvanga ibintu bimwe. Hano turakoresha ifu y'umuceri. Ibi bintu byose biba bihari ku masoko, ntimukazajya mujya kwigura. Turakoresha ifu y'umuceri, nayiguze mu maduka yegereye aho ntuye, nawe wazagenda ukayigura. Ngira ngo kiriko sinakiyegereje, reka ndebe mu binyegereye hano ko nakibona. Turakoresha ifu y'umuceri, hanyuma turakoresha isabune ya Dove, niyo ngiye gukoresha. Ngiyi Dove nta hantu mutayibona, hose zirahari kandi ntabwo zihenze. Yewe n'ifu y'umuceri ntihenze, ni ibintu byoroshye cyane. Hanyuma rero ikintu tugiye kubanza duheraho bwa mbere, tugiye gufata ibiyiko bibiri. Aka gakoresho kanjye nisigisha ya bombe yanjye ku munwa, ariko nabwo muzashake nk'agatishe koton turiya duhanagura mu matwi
ushaka ko wabasha kuyikorera iyi lipstick azayikora hanyuma ashaje ko ngakora iyo yisigisha cyangwa nakanga kagasanzwe kwisigisha za makeup. Iyi fi rero ni ifu y'umuceri nayiguze mu maduka nk'ari aba mu bagorozi ziba zirimo. Icyo ngiye gukora ndashyiramo ibiyiko bibiri by'ifu y'umuceri mwabibonye ngiyi. Hanyuma ngiye kwinika mukurikira muri mukurikira nshaka kuzizajya nigisha abantu babahanga. Ngiye kwaya n'amazi asanzwe ya jibu na shyize mu gikoresho. Ama tugiye gushyiramo amazi mu gakombe karinganiye gakombe murakazi. Tugiye gushyiramo amazi mu gakombe aringaniye hanyuma tuvange twinike. Nakubibona uravanga neza kugira ngo urebe ko nta kindi kintu cya kikinonko gisigayemo. Ntabwo birashiramo neza. Ikintu tugiye gukora ni iki, tugiye kwinika iyi fu y'umuceri muri iri cupa ryacu. Ngaya amazi twashyizemo mu biyiko bibiri by'ifu y'umuceri, dutereke iminota icumi dutegereze. Iminota icumi tugiye kuyitereka dutegereze. Hanyuma mu gihe turabiba dutegereje, tugiye gusya agace k'isabune ntoya k'iyi Dove yacu. Gukoresha tugiye gukora amavuta yama anti-age. Aho nabisomaga bonyine baba bagize bashyizemo ukuntu bagashyiramo uturyoshya bakavuga ngo n'umuntu ngo ufite ngo imyaka ngo 80 ngo asigarana ngo imyaka ngo 22. Ntabwo nzi niba ari byo, ariko nanjye ngiye kubikora hanyuma nzisiga ndebe. Tugiye gusya dukoresheje rape isanzwe. Tugiye gusya iyi sabune. Sabune yacu kwisya. Turafata agace gato k'isabune ya Dove, kuko icyo dukeneye kuza kubona ni kiko kimwe. Ubwo rero turagereranya, agasabune irakomeye mu buryo ntatekerezaga. Tugiye kuyisya dukoresheje rap isanzwe. Ndatekereza ko ihagije. Hanyuma tugiye gufata igikoresho cyacu muri bya bikoresho dusanzwe dukora, dushyiremo ibiyiko bibiri ifu. Ntabwo twinshi mbafite, hari n'igihe nshaka ikiyiko nk'uko kibura kandi n'indimu ngikoresha. Ndakibuze kanjya gushaka ikindi. Ibiyiko bibiri by'ifu turashyira muri aka gakoresho. Ibiyiko bibiri by'ifu biranasigaye by'ifu y'isabune. Isabune ya Dove niyo twakoresheje
turakomeje muri ya mazi yacu twinditsemo iminota 10 irangiye dukorera ahantu hatari umwanda turindiriye ya mazi yacu iminota 10 irangiye tuyungurure n'akakayunguruzo kacu nuko ko twafashe ibyiko bibiri by'isabune tugashyiramo hano hanyuma turayungurura ya mazi y'umuceri twinitse tuyungurura muri ya sabune agakombe gato karinganiye twashyizemo ama tuyungurure tumaze kuyungurura turafata yafu iyifu tumaze kuyimenyera kenshi mu makreme menshi namwe rero yatwisiga nimuzagira ngo hari ikindi gishyashya bashiramo ni maize ni corner flour bashiramo ni iyifu y'ibigori ariko ntaga ari ifu y'ibigori isanzwe mu marimentation ushobora kuyibonamo hari abantu benshi bajya bayimbaza nkabona babaye nk'abatayizi nkabona babaye nkaho hari ikintu gishyashya babonye nuko nguko iyifu imeze hanyuma rero e tugiye gukora iki tugiye gushyira ku ziko ryacu rya ziko dukunda gukoreraho hanyuma twashyizeho amazi murabona ko twashyize kuri rya shyiga ryacu icyo tugiye gukora ni iki tugiye gukora ya creme yacu ya mafuta yacu ya anti age muri iyi kuri ipanu cyangwa se mu isafuriya bitewe naho ukorera urashyiraho amazi nyamara numara gushyiraho amazi uterekemo kagakoresho kakandi twahoze turi gukoreramo ngaka ama aha ibindi binteretsemo ntangiriyeho ni isabune ifu y'umuceri ikindi twashyizemo cyangwa tujye gushyiramo ni yafu ya farine y'ibigori ni kuyireba nababwiye ko mu makreme menshi twisiga yose ariya tugura mu maduka y'amavuta babashyizemo iyi farine y'ibigori nta rindi banga rituma tubona ari creme nya creme neye ubu rero tujye kuyishyiramo hano hanyuma turashyiramo naho ikiko kimwe hanyuma turindire dukore creme twitonze tuvanga kugira ngo ifate neza turi gukora creme anti-egging creme bisaba kuvanga neza witonze kugira ngo imyanda kugira ngo ifate neza sorry witonze ku muriro utari mwinshi cyane uravanga neza ku ishyiga ryawe iyo bigitangira ushobora gucika intege ukubaza niba biribuze gufata bikagushobera kubera ko uba wanateretse mu mazi creme yacu rero yafashe n'umuriro murabona ko tuwugabanyije turakuraho murabona ko ari creme ifashe sinzi niba turi kuyireba ariko kamerika hasi wenda turebe murayibona murabona ko yabaye creme ifashe murabireba icyo dukurikizaho ni uko shyiramo amavuta ya almond oil sinzi niba muri kuyareba murabona ko gashizemo naragakoresheje cyane
munaga koresheje ibi byose mbandi gukora ngiye mbanarabikoze banana byisize kugira ngo utazagira umuntu bigira ikibazo almond oil ushara kubona izindi z'umundi bwoko ariko ari almond oil turashyiramo ikiko kimwe rero uko ari cyo batubwira gushyiramo turashyiramo ikiko kimwe cya almond oil tumaze gukuraho creme yacu almond oil hanyuma niturangiza dushyiramo ikiko kimwe cy'ubuki niba hari ikintu nabonye cyiza ni ikireme ikireme ni nziza cyane cyane ariko sinzi niba mbabwiye ngo utuntu tuba turi gukorera kuri iyi YouTube channel ni twiza navuga ngo turi ya madamu ari kutwiyemeraho ariko niko kuri pe ngiyi ikireme yacu kandi uko tuyitereka ni kurushaho kuba ikireme nyakireme hanyuma nitumara gushyiramo iyi muza turashyiramo indimu ikiko kimwe nacyo nabonye ibintu dushyizemo almond oil inyuma twabanje gushyiramo dove ibiyiko bibiri dushyiramo amazi y'umuceri twinitse ibiyiko bibiri tuyeneka iminota 10 hanyuma dushyira ku muriro turavanga irafata mu gikoresho twateretse mu mazi ari ku ipanu imaze gufata dukuraho dushyiramo almond oil tumaze gushyiramo almond oil dushyiramo ubuki ikiko kimwe kimwe hanyuma dushyiramo n'indimu ikiko kimwe kimwe niba hari abantu bamenyereye iby'uruhu bazi ko indimu ari vitamine C bazi ko ubuki bukora mu makreme menshi ubu ndabizi neza ko abantu b'abahanga bamaze kubona ko ndi gukora bifite ireme nago mfite ubwoba bwabo ababimenyereye bazi ko ibintu ndi gukora abamenyereye isabune za Dove abamenyereye ubuki abamenyereye amakreme hanyuma rero creme yacu irarangiye tugiye kubika muri rya cupa ryacu sinzi niba ndiberetse ni rya yindi nkunda kubikamo amakreme tugiye kuyibika ngiyi agakreme keza ngaka hanyuma rero nago ngiye kwisiga kubera ko ntago ndi bwidemakiye ngo njye kongera kwisiga amatiro murumva ko byamfata akanya kandi ndacyari mu biganiro ndacyarimo gukora nago rero ndi bujye kongera ngo nsubiremo ariko atari uko natinye kuko nta ibintu mbabwira n'ibintu mba nabanje nkakora nkareba ko nta bihere byatera nkareba ko nta kibazo byatera abantu nkabona kuza kubivuga kuri YouTube ni kwisi ubwo rero mbanza kubikora nkakora ese kuri nge nabona risaba nkabona kuza kubivuga ibi bintu ugomba kubyisiga inshuro eshatu mu cyumweru tujye tubifata neza tw'abanyeshuri b'abahanga inshuro eshatu mu cyumweru ukisiga ugategereza iminota 30 urisiga neza hose umaze gukaraba mu maso neza hakeye urategereza iminota 30 nyuma y'iminota 30 ugende ukarabe wisiga amavuta yawe usanzwe wisiga baratubwira ngo impinduka ya mbere uyibona inshuro ya mbere ukibyisiga nyuma y'icyumweru kimwe uba watangiye kubona niba hari nk'utuntu tw'iminkanyari twari dutangiye kuza cyangwa uruhuru kanyarara cyangwa ukuntu rudasa neza rutanyerera biba byatangiye gushira nyuma y'icyumweru iminsi 3 mu cyumweru umara iminota 30 ukaraba ukisiga bisanzwe ubwo urisiga hose nyine ni agakreme keza cyane gafashe kubera na twa tundi twose twashyizemo twubuki n'indimu n'iki hanyuma ukisiga neza mu maso no ku ijosi hose ntaho usize wambaye igitambaro cyawe mu mutwe kugira ngo udasiga mu musatsi ndetse utegereza ku maso numara kwisiga utegereza iminota 30 ukarabe nyuma y'umunsi umwe ukimara kwisiga ubona impinduka nyuma y'icyumweru imunkanyari irashira niba hari iyo wari ufite reka ngushimire wowe twabanye muri iki kiganiro tugusabe kugira ngo ukore subscribe uduhe comment yawe usharinga video zacu turagukunda uri umuntu w'ingenzi uri umuntu duha imbaraga zituma dukora dushakashaka n'ibindi bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.